Niba abakobwa turakundwa cyangwa se abagore ukizera ijambo fiance akubwiye kandi rizageraho rigacogora ritazakomeza gukomera nka rya rindi ukaryizera we ukaryizera ukavuga ngo yarambwiye yarambwiye gusa yarambwiye buriya runaka yarambwiye kuko ni imana yawe nzajya ngukomeza nzajya ngutabara kandi ni koko ariko we haleluya kandi ni koko nzajya ngukomeza nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo kereka umwuka weraje ku muntu akagukingiriza imbaraga z'imana zikagukingiriza ntago ibi ari ibintu umuntu ajya gushaka muri shop runaka ntago ari ibintu umuntu ajya kugura ahantu runaka igihe bamuteraga icumu arya amaraso yavuye mu mabwa nicyo gihe cyo kuvuga ubwo twateraga icumu amaraso asohoka nibwo abera bahise baturumbuka mu yandi magambo nibwo hahise haturumbuka mu witwa umwana wande kubera ko ukomoka mu muryango wo kwa runaka no ku wa mbere ribyukana inkomezi ku wa kabiri rikabyukana gukomera ku cyumweru rikabyuka ari igikomeye ijambo wavuze wowe nubwo uri umugabo bivuze ngo rikomera mu mibyizi no muri weekend turabasuje cyane inshuti bavandimwe tubifurije amahoro y'Imana reka tubabwire yuko tubifurije kugubwa neza cyane aho muri aho muherere hose mu mpande zitandukanye z'iki gihugu cy'u Rwanda bari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba ndetse no mu mujyi rwagati aho ni Kigali mvuga suza abantu bari baherere mu bihugu bitandukanye abadukurikirana bari Kongo abadukurikirana bari muri Uganda ndetse no mu bihugu bitandukanye za Zambia Malawi Mozambique n'andi henshi cyumwereka badukurikirana bari mu bihugu by'abazungu hiryo ngiyo aho twita muri diaspora tubifurije kugubwa neza cyane by'umwereka abantu bakoze subscribe abantu bagerageza kudufasha gusharinga cyangwa se koherereza ubutumwa bwacu abandi bagenzi babo badafite amanimero yacu cyangwa se batabasha gukurikirana kenshi gahunda za chano yacu nyamuneka tubifurije amahoro y'Imana turasabira umugisha umuntu wese wakoze subscribe turasabira umugisha umuntu wese udusengera turasabira umuntu umugisha wese wifuza kudushyigikira muri ibikorwa byivuga butumwa akora ibikorwa by'urukundo kuba tumirwa bacu cyangwa se ndetse natwe ubwacu nyamuneka ahuri tugusabiye umugisha hanyuma rero ntatinze murabona kuri kamera zacu hari ababyeyi bameze neza ndabona mu mubyeyi umwe wambaye umushanana ndabona mundi nawe yagize nka gutera avuga ati nange ntunsige kabisa hagarara tujyane murabona ko ari ababyeyi beza yesu ashimwe ba mama haleluya haleluya amen iyo haleluya kifite ikibazo haleluya haleluya amen nimwiyumve mwikaze kandi mwiyumvemo rwose ihumure nituze mwumve muguye neza cyane tudatinze rero reka ntangire mbasengera muraza gusoza mudusengera yego bitihise mutangire musenga kugira ngo mwinjire neza mu kirere mu gifata abazimu batangire bashwiragire amen karibu karibu mama muraza gusoza nyuma isengesho mutwibwira murakoze yego yego reka dusenge mu izina rya Yesu Mana yacu idukunda. Yego. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, haleluya. Turagushimiye kuko uri Imana yo gushimwa. Turagushimye nanone. Turagushimiye kuko nta wundi muntu wigeze wemerera irishimwe. Haleluya. Wigeze guhagarara ku cyubahiro cyawe. Uravuga ngo ndirahiye iki cyubahiro cyanjye sinzigera gihundi. Uravuga ngo nirishimwe sinzariha ibishushanyo bibajwe. Niyo mpamvu uyu mugoroba natwe turimo tuvuga ngo iri shimwe ni iryawe. Kuko n'ubundi ari iryawe nyakubahwa. Misi myinshi wagiye wakira ishimwe. Kuko wamaze kurahira uravuga ngo iri shimwe sinzaritanga. Kubera bawe ntuzigera utanga. Ishimwe kuba gukurikiye ntuzigera utanga ishimwe ryabo nguriho ibishushanyo bibanzwe kubagabo cyangwa abagore ishimwe ryawe wararizigamye gituma tugushima ni uko ari wowe uduha gushima
turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Mana nkuru kandi Mana igira neza, akira ishimwe ry'abagabo, akira ishimwe ry'ababyeyi, akira ishimwe ry'igihugu cyacu, kuko ari wowe utwemereye gushima. Waravuze ngo niwe utera imiraba kuzikuka, ariko ngo ni nawe utanga amahoro ahagije. Haleluya! Dore utanga amazi akubika isi, ariko niyo yimanya arakama. Kuri twebwe waduhaye ishimwe, dufite ishimwe. Niyo mpamvu tuvuze ngo nuhabwe icyubahiro, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Turagushimiye kuko uri mu ruhande rwacu, ni mu izina ryera rya Yesu. Amen. Mama, ndi kumva mutangiye kunchomeka. Uyu munsi numvise niriwe meze nk'imbabura yiteguye kwaka. Hallelujah. Ariko kandi ni byiza nanone. Hari byinshi byakatuzimije ariko Uwiteka ahora twenyegereza kandi aducanira. Hanyuma ku bantu bababonye ari ubwa mbere. Mugiye kutwibwira. Turatangirira kuri wowe. Amazina yawe ninde, mama? Murakoze cyane. Yego. Amazina yanjye nitwa Kingene Juliene. Ndi umumama. Narabyaye mfite abana bane. Imana ishimwe n'umutware. Yego. Ndashimira Imana ndi umukristo wo mu itorero rya Bethesda Holy Church. Yego. Imana ishimwe. Bethesda Holy Church. Imana ishimwe. Imana ikwishimira. Ukaba utuye hehe? Nkaba ntuye mu kagari ka Kagugu, umurenge wa Kinyinya. Yego. Niho ndi kubarizwa. Imana iduhe. Imana nikwishimire cyane. Hanyuma we mama? Murakoze cyane. Nanjye amazina yanjye nitwa Louise Nikuze. Yego. Nanjye ndi umubyeyi. Mfite umugisha kuko Imana yampaye urubyaro. Yego. Nanjye mfite umutware. Turashima Imana kuko turi hano kuberayo. Yego. Turi hano kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana. Ntabwo turi hano kugira ngo twebwe tumenyekane. Turi hano kugira ngo ubwami bw'Imana bwamamare. Haleluya. Haleluya. Wagira ngo ufite amavuta menshi, mama. Ibi bintu ndabigira. Reka nkwereke. Mu mbaraga z'Imana no mu bushobozi duhabwa n'Uwiteka. Ni mwanze cye muvuga Imana n'ubundi ntaheza hisi. Ubundi dufatireho umuzima shwiragire. Umva nkubwire umuzimu kwa cina Yesu turagukimbije kuko uyu mwanya utewe na Juliene na Akingene. Amen. Haleluya. Amen. Ngaho iki Imana yabashyize ku mutima ni mwatake mu kivuge. Abadukunda badukurikirana umunsi kundi bazibuka ya mateka Imana igiye kubakoresha muri uyu mwanya. Imana ibahe umugisha. Twavuze ko turi hano kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana, kandi aho ubwami bw'Imana buri ubwa Satani burahunga. Amen. Kadusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Ibice ni 41, turahera ku murongo waho w'8 tugeze ku murongo waho w'10. Titire yayo iravuga ngo gukomera kw'Imana n'intege nke z'abantu. Haleluya. Amen. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Ariko weho Isiraheli, umugaragu wanjye Yakobo natoranije, urubyaro rwa Aburahamu, inshuti yanjye, weho nahamagaye nkagukura ku mpera z'isi no mu mfuruka zayo, nkakubwira nti uri umugaragu wanjye, naragutoranije, sinaguciye. Haleluya. Amen. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Amina. Ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Haleluya. Nzajya ngukomeza. Amen. Ni koko nzajya ngutabara. Amen. Kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Imana ishimwe. Dusimbuke tujye mu isezerano rishya, naho twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya mbere, murongo waho wa 12. Reka dusome mu izina rya Yesu. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana ishobora byose. Amen. Juliene, dusomye ijambo ry'Imana. Cyane ijambo ryigaragajemo ni ukubyara. Ahambere haratubwiye ni Imana yavuganaga na Yakobo, iravuga ngo urubyaro rwa Aburahamu, umwana wa Aburahamu. Yego. Hakurya haratubwiye ngo aba bantu babyawe n'Imana, ntibabyawe n'ubushake bw'amaraso. Gira icyo ubanza umbwireho kuri iri jambo uko uryumvishe, hanyuma dukomeze. Imana yo mu ijuru idufashe cyane. Murakoze. Yesu nashimwe kandi
nanone ahimbazwe imana yo mwijuru ihabwe icyubahiro yego dusomye ijambo ry'imana ryiza rivuga ngo ariko weho Isirayeli mugaragu wanjye Yakobo natoranyije rubyaro rwa Aburahamu rubyaro rwa Aburahamu inshuti yanjye haleluya haleluya amen ravuga ngo weho nahamagaye nkagukurura ku mpera y'isi no ku mfuruka zayo nkakubwira nti uri umugaragu wanjye naragutoranyije sinaguciye imana ishimwe yego nshimi imana kubwira ijambo ry'imana ijambo ry'imana ni imbaraga ijambo ry'imana ni ikintu gihora Petero yaravuze aravuga ngo icyakora dufite ijambo ryahanuwe bantu b'Imana muzaba mugize neza iri jambo ni muryitako Imana ishimwe ntabwo yavuze ngo muzaba mugize neza ni mwubaka amakadastre ntabwo yavuze ngo muzaba mugize neza ni mwubaka igihugu kika mbese ni byiza nabyo ni byiza kuba hari ibintu wagezeho ariko hari ikintu yego yavuze ngo uzaba ukoze neza uzaba ugize neza nuryitaho nuryitaho uzaba ugize neza nudatesha agaciro ijambo nkubwiye uzaba ugize neza nuha agaciro iki kintu mvuze uzaba ugize neza yego uzaba ugiriye neza imana nawe uzaba wigiriye neza aravuga ngo ibi bintu nubyitaho ukabiha agaciro uba wowe nahamagaye yego wowe natoranyije nagukura mu mfuruka zisi aho wari uzirikiye ndakwinginze mbabarira uha agaciro iri jambo uzaba ugize neza nuryitaho ku murongo w'icumi havuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe uzaba ugize neza ibi bintu nubikora nudatinya nintatinya haleluya uzaba ugize neza Imana ishimwe ravuga ngo nutinye kuko ndi kumwe nawe kandi ntukihebe kuko ni imana yawe nzajya ngukomeza nzajya ngutabara kandi ni koko ariko we haleluya kandi ni koko nzajya ngukomeza nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo imana iragusaba ngo wite kuri iri jambo ivuze uzaba ugize neza nuryitaho kuko yaravuze ngo iri jambo rigenda rirushaho gukomera ku wa mbere ribyuka n'inkomezi ku wa kabiri rikabyuka na gukomera ku cyumweru rikabyuka rigikomeye ijambo wavuze wowe nubwo uri umugabo bivuze ngo rikomera mu mibyizi no muri weekend wowe nubwo uri umugabo munini ushobora kuvuga ijambo ku wa gatandatu bukacya byamaze guta agaciro rigahita rita agaciro Imana ishimwe niryo waba waravugiye ku mbuga nkoranyambaga rishobora kuzagira kuzata agaciro ariko iri ijambo rya kuvisi yarema yaravuze ngo rigenda rirushaho gukomera ngo uzaba ungiriye neza nuryita haleluya amina iri jambo amina mama kabisa iri jambo uzaba ungize neza nukomeza kuryita haleluya Imana ishimwe warumbwiye ngo iri jambo ko ritangiye rivuga abana kubyarwa umugaragu njyewe hari uburyo naryumvaga kera nari nzi yuko imana ibi bintu dusoma nari nzi ko ari imana y'amateka meze nk'abami babayeho ba Rwabugiri ba Musinga twebwe abana bato twavutse ntitwamenya Musinga n'abayeho noneho nkavuga ntewe iri sezerano si iryanjye nese kubona ko yabwiraga Isirayeli bakaba baramuhambye harani noneho ubusebuse njyewe nkomeza nizerera Imana ishimwe noneho nguma muri icyo kibazo numvira ijambo ntirinde Imana ishimwe numva ntiriri kundeba icyo gihe wari ukijijwe cyangwa wari ukijijwe ariko bamwe bitwa bakizwa b'abana cyangwa wari utaraga nari nyiri umwana mu idini mugakiza nari ntarasobanukirwa neza icyo bibiliya imbwira nari ntarahabwa imbaraga z'umwuka wera zisobanura ijambo Imana ishimwe ndakwifuriza Imana ishimwe ngo umwuka wera gusobanurire Imana ishimwe wowe iryo jambo ryakugezeho iri jambo uburyo naryumvisemo uyu Yakobo Isiraheli
yari umuhungu wa Isaka Isaka umuhungu wa Aburahamu Aburahamu Imana yamuhamagaye kera akiri kumwe na se Bibiliya itubwira ko Aburahamu mwene Tera Tera ya na Aburahamu bafatanyaga kubaza ibigirwamana no kubigurisha Imana ihamagara Aburahamu no kubyanura no kubyanika igihe kimwe Imana rero isa gusanga Aburahamu iramubwira ati we va mu bigirwamana bya Sotera nge nzakugira ubwoko bukomeye haleluya Aburahamu yumvira umuhamagaro akora iby'Imana ishaka ariko Aburahamu abana n'Imana afite ikibazo cy'urubyaro noneho Imana yagiye imubwira ngo nzakugira ubwoko bukomeye uzaba umuntu udasanzwe rwagumana n'iryari bizakunda bite kuzi ko nta mwana agira ahubwo umuja wanjye umwana we avukiye hano ari uzaragwa ibyanjye namubwira ngo uzabyara kandi ubwoko buzagukomokaho buzaba bwinshi buzagwira icyo gihe Imana ngo musori mujyana hanze aramubwira ngo raramurebe hejuru arebe inyenyeri aramubwira ngo wabasha kuzibara ati ntibyashoboka iramubwira ngo ni kurubyaro rwawe ruzangana bagera ku musenyi ati naho sinawubara ati ni kurubyaro rwawe ruzangana biragenda Imana iza gusoza isezerano mu Isaka ariko iri sezerano iribwira Aburahamu iramubwira ngo nzarikomeza no mu rubyaro rwawe uyu Yakobo rero Imana yamukunze urukundo rukomotse ku gukiranuka kwa sekuru we Aburahamu iri sezerano rero rikomezanya n'ubu bwoko uyu Isiraheli niho hakomotse ubwoko bukomeye bwitwa Abisiraheli aba Bisiraheli nibwo bwoko bwonyine Imana yabanaga nabo nibwo bwoko bwonyine Imana yagendanaga nabo nibwo bwoko bwonyine bwamenyaga amakuru y'ijuru aha ngaha rero ni Imana yagarutse ibwira Yakobo ngo Yakobo mugaragu wanjye natoranije ivuga ko ari umuhungu wa Aburahamu imbese yagiriye ko yakunze sekuru we kandi aba mu rukundo rw'Imana biturutse ku isezerano rya sekuru we iri jambo rero uburyo nabyumvishemo ryagize imbaraga muri jyewe maze kumva isezerano Imana yagiranye n'abantu ubwoko bumwe butandukanye n'ubwo abandi mu isi yose urugero ishobora kuba yaravuze ati Kigali niyo nzagumamo niyo abantu bose bazamenya ko mbamo ariko iri jambo maze kumvira isezerano ikintu kimwe numvise nuko Imana yahamagaraga ngo bwoko bwanjye mugaragu wanjye inshuti yanjye ariko twambutse hakurya nubwo nihuse havuze ngo aba bantu babyawe n'Imana iri jambo rero ryagize imbaraga numvise ko twebwe twinjijwe mu isezerano jambo ryaratubwiye ngo kera ntitwari ubwoko ngariko kubwaya maraso ya Yesu twaje guhinduka ubwoko bw'Imana ishobora byose muri iki gihe rero twe turi mu isezerano ryo kuba abana b'Imana ntabwo tukiri inshuti z'Imana ntituri ubwoko bw'abantu twabaye abana b'Imana twavuye ku bugaragu haleluya isezerano rishya ryadukuye ku irembo ridukura mu bugaragu ridukura mu bwoko butari buzwi ahubwo rituzana mu isezerano rivuga ngo ritazwi ngo nuko mbwira ishyanga ritazwi rititiriwe n'izina ryanyu haleluya Imana ishimwe ibindi namwe shani mu bibi haleluya nguhereye umunsi ndababyaye haleluya Imana ishimwe Imana ishimwe ritazwi noneho iri jambo ryagize imbaraga utekereze mu Bisirayeli si yo situyemo n'abantu benshi ariko iri sezerano rishya ryagarutse rivuga ngo icyakora abamwizeye bose bakizera izina rye wa mu papa we ubu umuntu ufite ijisho rimwe akaba yarizeye Kristo yabaye umwana w'Imana haleluya umuntu ugenda kamba kamba yabaye umwana w'Imana umuntu w'umuzungu n'umwirabo aba bantu iri sezerano rishya twese ryahise ridushyira mu nda y'Imana Imana iradutwita haleluya mureke mbabwire itwita izina rimwe twita izina rimwe abana b'Imana abo mugufiya abo muremure ababyibuje haleluya amen y'umuntu kubwo kwizera yahise ahinduka umwana w'Imana ntabwo uyu muntu kubera ko ukomoka mu muryango wo kwa runaka no wowe ni wizera Kristo ikintu kita gikurikira
nuko ubaye umwana w'Imana kandi uyu mwana afite uburenganzira kwase kuko ijambo ryatubwiye ngo bahawe ububasha bongererwaho ubushobozi kuko batakira abagaragu nibakiri n'inshuti zo muri urwo rugo ahubwo babaye abana ahubwo ubu ngubu ndashaka kwibaza nawe nkubaza uyu munsi urumva uri mu bana b'Imana wizeye Kristo wizeye iri zina uhabwa ububasha uhabwa ubushobozi bwo kuba umwana w'Imana ese niba uri umwana w'Imana uyu munsi urumva ukiri mu rugo rwaso ntago wabaye nka wa mwana w'ikirara wabwiye ati mpibyanjye nigendere uyu munsi ukaburimo urya usangira n'ingurube kandi kwa so barya bagasigaza niba ari uko bimeze ndakwinginze tebuka kwa so bararya bagasigaza tebuka kwa so hari ibirori binezeza umutima tebuka kwa so barambara va hanze ngwino kwa so niba utarizera Yesu iri zina ryizere mbabarira umbwire umbwirire umbarize uyu muntu utarizera umwami Yesu oya ataramubaza reka mubaze ibi bintu byitwa umwana w'Imana kuba umwana w'Imana bamwe ngo ni ukwizera abandi ngo ni ukumenya n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko ni ikihe kintu gishobora kugusobanurira gishobora kugutandukanya n'abandi cyakugaragaza neza kandi cyaguhamya neza koko ko wowe uri umwana w'Imana noneho werekane itandukaniro ry'umwana w'Imana n'umuntu w'Imana ya murakoze abantu bose turi abantu b'Imana ariko itandukaniro twarihejejwe na Kristo iri jambo twarisomye riravuga ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye ngo abo bantu nibo bahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ngo kuba bameze batyo ntabwo babiheshejwe n'ubushake bwa base na ba nyina ntibabiheshejwe n'ubushake bw'umugore cyangwa umugabo Imana yise itesha agaciro amaraso yawe mugabo itesha agaciro amaraso y'umugore amena arimo kubyara ihita iha agaciro kubyarwa n'Imana ni ukuvuga ngo nta kindi kintu gikomeye kirimo ni nacyo cyatumye ivuga ngo umuntu utayizera ntibijya bishoboka ko ayinezeza ukiri aha rero munsubirize icyarimwe haleluya ku mpaka ndende z'abakristo n'abapagani byagira kubitwa abayisilamu bigahita biburundi rwego bibaza abantu bibaza ni gute imana ibyara baravuga ngo imana ntibyara ngo kandi ntibyaru ngo ntirongora nk'uko umugabo n'umugore barongora n'ibindi nk'ibyo ngibyo ngo ntabwo bibaho ni gute umuntu yakitwa umwana w'imana mu yandi magambo ko imana itabyara wowe uvuga gute ko wabyara murakoze cyane iryo jambo n'ubundi riraboneka muri Yohana ibice bitatu niho Nikodemo yasanze Yesu arambwira ngo turabizi uko ubayeho n'uburyo ukora ariko se nakora iki kugira ngo mbuye nshaka kubaho arambwira ngo ibyiza nuko wavuka ubwa kabiri aramusobanuza ngo nshobora gusubira mu nda ya mama kuvuka ubwa kabiri ukabyarwa n'Imana nta kindi yaravuze ngo ikibyarwa n'umubiri kiba ari umubiri yego ariko ikibyarwa n'umwuka n'umwuka bivuze ngo wavutse mu buryo bw'umwuka ntabwo uko mute umuntu asubira mu nda ngo avuke yongera byarwe n'Imana ahubwo kubyarwa n'Imana n'ubuntu wakira nicyo cyatumye n'ubundi nsubira kuri rya jambo rivuga ngo uzaba ugize neza iri jambo nuriha agaciro Imana ishimwe ubumuntu wakira ukakirira ijambo ariko niba wizera njyewe wenda ndi umudamu ndagukunda uri umugabo nkakubwira ngo ndagukunda ukizera ko ngukunda iryo jambo ukaritahana ukagenda ubyina ukagenda ubyina kuki iyi Imana waba utayihemukiye niba utizeye iri jambo ikubwiye ngo ndakubyaye noneho wikwita kuri so na nyoko ubu ni njyewe so Imana ishimwe ariko haleluya Imana ishimwe niba abakobwa turakundwa cyangwa se abagore ukizera ijambo
fiance akubwiye kandi rizageraho rigacogora ritazakomeza gukomera nka rya rindi ukaryizera we ukaryizera ukavuga ngo yarambwiye yarambwiye gusa yarambwiye buri arunaka yarambwiye mani shimwe buri uzi ko yamwiye ukagenda uryize kubera iki waba udahemukiye imana utakiriye ubu buntu bwo kukubwira ko yakubyaye wowe byumva ute mama Nigute, nigute umuntu utemera ko Imana ibyara wamwumvisha ko wowe wabyawe nayo kandi ntigira umugore ariko none haravuga ati mbwira uburyo Imana ibyaramo ku bantu bagishidikanye uburyo Imana ibyaramo Yesu ajya kuvuka umwuka wera yaje kuri Maria yego aramubwira ngo igihe kirageze kukuhiriwe mu maso y'Imana kukugiye kubyara yego aramubwira ati se bizashoboka bite ko ndi umukobwa w'isugi yego ntarahura n'umugabo narimwe noneho marayika aramubwira ngo umwuka wera azaza azagukingiriza hanyuma uzasama inda y'umwuka wera imbaraga z'Imana zizakuzaho zigukingirize amen hanyuma uzabyara haleluya amen noneho Maria arabyizera aravuga ngo ibi bintu kuko ari Imana ibivuze birashoboka amen urwo ni urugero rutoya rushobora kugaragaza ko umuntu ashobora no kubyara imaha atabayeho guhura k'umugabo n'umugore tujya gukizwa bana tubwiraga ngo se wizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe ukavuga uti ndabyemeye noneho baratubwira ngo ubu buntu twahawe n'imbabazi tuzabiheshwa no kwizera tuzizera ko twabyawe bakatubwira ngo nubyizera ko Kristo ari umwami n'umukiza wawe yego birabuko ukubyizeye kwizera niko kwatumye Aburahamu Imana imutoranya ngo yarizeye bimuhaniriza no gukiranuka Imana ishimwe ntago rero ibi bintu wabisobanura mu buryo bw'umubiri ngo umuntu abyumve kereka umwuka weraje ku muntu akagukingiriza imbaraga z'Imana zikagukingiriza ntago ibi bintu ari ibintu umuntu ajya gushaka muri shop runaka ntago ari ibintu umuntu ajya kugura ahantu runaka ahubwo umuntu iyo yumvise ijambo nk'uko uri kumviri hanyuma ukaryizera haleluya ijambo riratubwira ngo biguhaniriza no gukiranuka kuko wizeye iri jambo twatangiye tubabwira ngo iri jambo muzaba mugize neza nimuryitaho niri rero muzaba mugize neza nimuryitaho mukaryizera Imana idufashe cyane hanyuma reka mbunganire nanjye nubwo mba nyoboye ibiganiro ariko mbunganire mu gitabo cya Matayo mu bice bitatu harimo amagambo avuga ngo ugiyeho ndababatirisha amazi ngo mwihane ngo ariko inyuma njye azazuza ababatirisha umwuka wera n'umuriro hakavuga ku magambo avuga ngo ni uko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntazigera agera mu bwami bw'Imana hanyuma reka nunganira ababyeyi cyangwa se dufatikanye mu rwego rw'uko abantu bajya bibaza ni gute umuntu abyarwa n'Imana kuvuka kwacu twagize agaciro ko kuvuka igihe Kristo yapfaga ku musaraba tuzi neza ko iyo umudamu abyara umwana ava amaraso Kristo nawe atubyara yavuye amaraso bisobanuye ngo twiswe abana b'Imana igihe twemeraga ko tuvuye mu rubavu rwa Kristo amen rero ngize ngo mbunganire kugira ngo n'undi muntu wese nabibabaza ubutaha kwari ukugira hari igihe mwarimu abaza ibintu abizi ariko twebwe twitwa abana b'Imana umuntu wese utemera Kristo ntabwo yakitwa umwana w'Imana abemera ba Muhamadi n'abemera za Buda n'ibindi ntibakitwa abana b'Imana umuntu witwa umwana w'Imana n'uwavukiye mu bise by'amaraso igihe Kristo yari ku musaraba aniha ababaye avuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura igihe bamuteraga icumu arya amaraso yavuye mu rubavu nicyo gihe cyo kuvuka ubwo twateraga icumu amaraso asohoka nibwo abera bahise baturumbuka mu yandi magambo nibwo hahise haturumbuka mu witwa umwana wande hanyuma narigize ngo mvuze gusa reka duse n'abantu twerekeje ku musozo hanyuma mbahaye uyu mwanya ngo mupfundikire
murawupfundikira mudusengera ariko munatambutsa manu twebwe kuri cano kuri kuri muri rivuga butumwa ryacu ntawe duheza mu gutambutsa nimero ye keretse utabishaka ari arabatemera kuzishyiraho ngo kubwa impamvu zabo bwite ariko twebwe twemera ko umuntu ashyiraho nimero ye ejo wakenera ko musengana yaguhamagara ejo wakenera kukugisha inama yaguhamagara ejo nuwakenera wenda kugira ibyo kunganiraho nabyo yabikora rero bivuze ngo umuntu wese twakiriye kuri hano atambutsa nimero ye ndetse mbwira abantu badukurikirana ko usibye kuba nimero ziba ziri mu kiganiro nyirubwite yazivuze ariko niyo urebye ahanditse amagambo hafi aho ngaho topic cyangwa se titles umutwe w'inkuru dushyiraho nimero z'uwo muntu mu buryo bw'uko udashoboye kugera inyuma ngo asoze ikiganiro azirebe hafi aho hanyuma bimufashe ntihakagira umuntu uvuga yuko tutashyize atabonye nimero z'umutumirwa tuba twazishyizeho hanyuma reka tubinginge muzitambutse nimurangiza mudusengere kandi nirindi jambo mwumva mwari musigaje kuvuga muri mu minota dusigaranye naryo ni murivuge karibu imana ibishimire murakoze cyane imana y'amahoro ibaho umugisha nkuko nababwiye jeriye nakingeneye nimero yanjye igendanwa ni 0783 77 485 imana y'amahoro iduhana umugisha nimero ya mwene data nawe araza kwitanga ariko reka mvuge kuri iri twari dushoje twari tuvuze ngo turashimira imana yuko ubu imbogamizi nari mfite zo kuvuga ngo iri sezerano ahari birashoboka ko ryari irya Isirayeli wa kera ubu ngubu narazishize niba nawe ariko wari ukimeze ndakwinginze humura nawe data wa twese ari kukubwira ngo ntutinye kuko ari kumwe nawe ntuhagarika umutima kuko afite gahunda yo kugutabara ntuhungabane kuko azajya kuramira imana ishimwe imana iguhe umugisha nanjye Louise mwari muri kumwe nimero zanjye ni 0789 032 133 twebwe mureba hano uretse aho dusengera ku torero dufite groupe dusengeramo yitwa abazi imana yabo bazakomera niba mara gukomera bakora iby'ubutwari uyu mwene data niwe muyobozi nkaba mwungirije dusenga ku wa gatanu umwami Yesu abahe umugisha shalom shalom amen data wa twese uri mu ijuru ni wowe mana yo kwizerwa no kwiringirwa ni wowe mana ikiranuka mu bintu byose turagushimiye ko ari wowe jambo jambo wari uri kumwe natwe kandi jambo ubana natwe jambo ugendana natwe jambo utuye muri twe nuhimbazwe jambo uhembura abizera nushimwe mbaraga z'abizera turagushimiye kuko twari turimo twumva ijambo ryawe dusengeye imitima iryakiriye kugira ngo igubwe neza kandi iri jambo ribazure iri jambo ribabyare uhereye none utarabyawe n'imana abe umwana w'imana isumba byose kugira ngo ubwo umwami Yesu azahagarara ku bicu ahamagara amazina y'abizera ahamagara amazina yabe umuntu wese wumvishe ijambo niribi mfabusa kugira ngo twese tuzumvire hamwe amazina yacu duhamagarwa kwakirwa n'umwami Yesu urakoze ngaho umugisha umuntu wese wadukurikiye umugisha badufashije umugisha uyu twari turi kumwe imbabazi zawe n'urukundo rwawe bibane natwe iteka uhereye none ukageza iteka ryose ni mu izina rya Yesu amen.